Inshuti zacu twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro ya Nyagasani, twizere ko mwaramutse neza muri amahoro. Nk'uko mubibona rero uyu munsi cyangwa se muri iyi minsi, muri iki cyumweru turimo ndetse n'ikizaza, turi mu bihe bya Pasika. Abizera abakristo bizera Pasika, uyu munsi rero byari cyangwa se icyumweru gishize byari kuri Mashami ku babyemera. Rero muri aho Rwanda twari twasengeye cyangwa se twagiye mu karere ka Muhanga aho bita Kabgayi ku bantu bahazi, tukaba twarumviye misa ya Mashami kuri kiliziya kuri bazilika, bayita bazilika ya Kabgayi. Rero mbere y'uko dutaha, reka tubanze tubatemberezeho gato. Nk'uko mubizi, muri aho Rwanda bageze ibintu bitandukanye bijyanye n'ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'umuco. Abantu dushaka kubanza kubatemberezaho gato. Hano hafi bakora cyangwa se bacuruza ibintu by'ubukorikori bijyanye n'ibikoresho byacu bya hano iwacu i Rwanda, ariko harimo n'umuco nyarwanda, uko abanyarwanda ibikoresho bimwe byinshi abanyarwanda kera bakoreshaga bitandukanye n'iby'ubu ngubu. Turabibereka mu kanya, ni hano hafi rwose, ntimujye kure, ni mu minota 5 turaba tuhageze. Murakoze cyane. Ubu rero turi mu muhanda uva, abantu bazi mu ntara y'Amajyepfo, turi mu muhanda uva i Muhanga ujya i Nyanza. Ni mu muhanda munini turimo. Yego, aho hantu tugiye niho umuntu anyura. Murabona ino mihanda myiza n'isuku iri muri bino bice by'i Kabgayi. No muhanda mubona iburyo ni umuhanda ujya ku bitaro by'i Kabgayi. Abantu mujya i Kabgayi kwivuza cyane cyane amaso, abatahazi ni muri bino bice banyura. Yego, mukomeze mubane natwe. Murabona ibiti byiza, murabona hano hepfo hari ahantu haje cyangwa se havutse ni nk'ikiyaga, ni ikiyaga kizanye hano iburyo bwacu. Ano mazu muri kuhabona hari urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rw'i Kabgayi, hano iburyo bwacu, hano niho ruherereye. Turakomeze tubatembereze kano gace ho gato, nubwo ari gato. No muhanda w'igitaka mubona ibumoso ujyaho bita Ishyogwe. Ku bantu batazi bino bice, kano ni agace keza cyane, tuzagasura birambuye, tuhabereke birambuye tutaje twihuta. Hano hepfo murabona naho ari ikintu kimeze nk'igishanga, igishanga bita Rugeramigozi. Hari abantu benshi barahanyura, ariko buriya ngo gifite amateka. Hari umuntu w'inaha twaganiriye atubwira ko ngo kera cyane hano hantu barahahotoreraga, ngo rero warazaga abantu bari bahatuye ngo bakagusasira, ariko munsi hari umwobo, bahaciye umwobo bakarenzaho imigozi, hanyuma bagawushyiraho umusambi, waryama ukahita uteberamo kuko harimo umwobo. Iki gishanga umuntu akinyuraho iyo agiye i Nyanza na za Huye. Ni akarere keza cyane hano hantu, kano gace harasa neza pe, harasa neza cyane. Murabona rero kano gahanda iburyo gakata ka kaburimbo, kariya gahanda kajya ahantu muri iriya misozi mureba hejuru. Ni hamwe mujya mwumva abantu bajya gusenga hitwa Kanyarira, ni aho ngaho. Ariko kuri runo ruhande hano hafi kuri uno musozi hari n'ahantu hazaba nk'inganda, agace k'inganda mu karere ka Muhanga. N'ubu uri kuhareba hari ibikorwa remezo ubona batangiye kubaka. Yego, ntimurambirwe, tugiye kuhagera, turi hafi rwose kuhagera. Murabona ibiti byiza, isuku nyinshi. Murabizi ko kera abantu baragendaga, bashaka nko kujya, nk'umuntu uri muri bisi cyangwa mu modoka yashaka nk'ahantu nk'ubwiherero akabubura. Murabona hano hantu tugeze, mubona hari ubwiherero rusange. Yes, murabona ko n'akarere ka Muhanga katasigaye inyuma. Hari ubwiherero rusange ku muhanda n'aho imodoka zihagarara.
ngo abure uko abigenza cyangwa se ajye iyo ngiyo mu bihuru. Hari ahantu rwose habugenewe. Yego, turakomeje rero tugiye kuhagera, harabura iminota mike nk'ibiri, murabona ibiti byiza cyane, yego murabona rero hano imbere tugeze, icyo cyapa kinini mubona niho akarere ka Muhanga gatandukanye n'akarere ka Ruhango. Ubu dusohotse muri Muhanga twinjiye muri Ruhango, turahita uhita ukata ibumoso, hari ahantu hitwa, hari icyapa ku muhanda ahantu hitwa Aziz, turahakase rero niho tugiye mu kanya, mudukurikire tubereke ibintu biba birimo, ibintu bafite ukuntu ari byiza. Murakoze cyane, mukomeze mubane natwe. nacyo ni ikibuye. Igishashara ntabwo yakimenya. Kivamo ubuki. Barakirya izi buji bazikora muri ibyo. Umva izi buji n'izi ngizi zose zikorwa muri bya bishashara bimwe biva mu buki bw'inshashara. Urabona iyo ukuyemo ubuki abakagura bine. Urabona no mabuji. Nezi nazo ni buji. Arabaye ingazi za buji. N'izi ni ingazi za buji. Izi sazo zikagura buji ariko zikoze mu mashusho. Nasi koze mu shashara. Zose. Ishashara no so kitoko. Dore uyu ni umutiba. Sibyo reba. Uyu ni umutiba rero nujyamo inzuki rero zibije. Dore kino iki ngiki nicyo cyujyamo inzuki kikabyara ubuki. Ugamo ubukiro gisigara kimeze gutya. Iki cyasigara nicyo bakora. Rero nicyo bakoramo zino buji. Ari isabune n'amavuta. Isabune n'amavuta biri he? Nabyo birimo. Isabune n'amavuta. Muri aya mavuta ava mu bishashara. Isabune ni izihe? Turimo kandi bireba. Hano muri utu tuntu twiri harimo isabune. Ibi bindi beautiful. Ni ubuki. Wow, c'est très joli. Utu se n'uduki? Utu. Birabelo. Muvuga ngo nabyo se babikora mu bishashara. Ushobora no kubaka uduhumura. Reba kino kibuji se kino. Kiriya kigura gute? Kigura ibihumbi 8. Amabuji meza pe. Dore ibishashara. Byagiye.
hari ibintu byiza cyane, byiza pe, byiza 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 cyane. Tuduseke umuntu ashobora kutubikamo ibintu, utu tunini, ushobora kujya gupangamo nk'ama t-shirt. Hano hari ibintu byiza cyane, byiza pe, byiza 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 cyane. Tuduseke umuntu ashobora kutubikamo ibintu, utu tunini, ushobora kujya gupangamo nk'ama t-shirt. Shiramo imyenda. Okay. N'udusakame two mu birere. Gusa iki ni ikibindi. Kiba kibikagamo amafaranga, kiri ni yari banki. Iki kibindi kimeze nk'ikibindi nyine babyitaga ikimuga. Si ikimugara bimukunamba kuko nta mabanki yabaga. Ibi rero bipanye na kiriya ni kinini, aya ni amapaniye rero wayabikamo imyenda, kuyizinga nyine biba ari byiza. Utuhe mwese mutwita gute? Utu batubikamo amafaranga, tubikagamo amafaranga. Yego aka bakita gute? Mu Kinyarwanda basita gute? Bagakoresha iki kana bagakoresha iki? Akandamo amafaranga. Aka kandi ni umuziki ugakoresha mu kugira nitendo niba ari aya masiti aya tuno giseke katarangiye nagaseke k'amahoro. Isuku gacika buretse n'akamahoro gute? Oye nyine hano baba bari n'esthétique. Hano karacyakora, hano nukubaka bakaboha, hano kuba katararangiza. Kera abantu batakaga dutoya baradufite amaporte clé meza. Uduseke duto turaryoha iyo wari udutatse ari twinshi. Urabona ari ibintu byiza pe. Gusa wabona amafaranga yo kubika muri iki kintu kiri mu kingana gutya ubona ko iki. Ariko urabona nasugo kireka ari amakongomani. Murakoze. Tuzagaruka.